Hello everyone, my name is Igisigo Legacy. Hello everyone, my name is Igisigo Legacy. I'm coming from UG. Nongeye kubasuhuza muri kino gitondo kandi mbifuriza kugubwa neza mwebwe mubashije kubona kino kiganiro, ngo nongere mbasabe mwongere munkurikirane kandi mwibuka gukanda subscribe hasi aho ngaho mugafungura inzogera kugira ngo tuzajye tubasha kubona ibiganiro bizajya bibageraho mu kanya gato nk'ako guhumbya. Ndagira ngo muze twongere tuganire kuri ino filime yitwa Umusore w'Umukire, impamvu itari gusohoka ngo ujye kuri YouTube channel ya MK. Ndagira ngo mbabwire yuko MK atigeze adutererana, ahubwo MK yakoze filime kubera yuko filime ze zirimo zirazamuka cyane ku buryo bukabije bunateye n'ubwoba. Ni filime yakunzwe cyane yitwa Umusore w'Umukire, buri wese uyibonye yifuza kubona episode ikurikiyeho. Ubwo rero nagira ngo mbabwire yuko umusore witwa MK amaze iminsi 5 adashyira filime kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel ngo aduhereze natwe twihere ijisho no mu buryo twayikundagamo. Gusa nyine ndagira ngo mbanze mbasabe mukomeze kwihangana kuba itari guca kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel. Ndagira ngo rero nze mbabwire impamvu mwe gukomeza guhama mu gihirahiro. Ndagira ngo mbabwire yuko ubu ngubu iriya filime ya MK yitwa Umusore w'Umukire ni filime yakunzwe cyane kuri runo rubuga rwa YouTube channel, ariko nagira ngo mbabwire yuko muri uko gukundwa hari abantu batabishaka yuko MK yakabaye ageze hariya. Hari abantu baba batekereza bakavuga ati uno mwana w'umusore ugitangira ni gute akora filime ku buryo mu munsi 2 iba yuzuje 100,000, kandi uno muyoboro mugari nawo wumazeho igihe kinini itagipfa kuzuza 100,000. Rero isaha izi ngizi nagira ngo mbabwire yuko iriya filime yitwa Umusore w'Umukire MK yaje ku itangazamakuru, akaza kuri uriya muyoboro mugari we wa YouTube akoreraho, akaza ku mbuga nkoranyambaga akoreraho, agasobanura impamvu itari guca kuri uno muyoboro mugari wa YouTube. Ariko yavuze yuko icyo kibazo kigiye gukemuka byanga bikunda, uyu munsi tuza kubona filime yitwa Umusore w'Umukire kuko biri gukosorwa. Nagira ngo mbabwire yuko kiri gutuma ino filime yitwa Umusore w'Umukire idaca kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel ari ukubera yuko hari abantu bari kumurwanya. Filime yo yarayikoze, ariko ngo arangije kuyikora birangira filime igeze ibiki itwitswe, kubera ko abo bantu nyine bamurwanya, birangira iyo filime idaciye kuri uno muyoboro mugari wa YouTube. Kandi MK yavuze yuko bishobora kuba ngombwa yuko hari abakinnyi batongera kugaruka muri ino channel, kuri ino channel yiwe ngo bongere bakomezanye gukina iriya filime, kuko ngo harimo abarangije kwivumbura bava kuri iriya channel yitwa MK kubera nyine bya bibazo nyine nawe nakubwiye haruguru. Izi ngizi kandi subscribe hasi ngaho kuri YouTube yitwa Igisigo Legacy kugira ngo tuzajye tubasha kubona turebe yuko yazamuka nayo ikagera hariya iya MK igeze, kubera ko buriya ukanda subscribe hasi ngaho nta kintu biri bugusabe usibye gukoraho gusa. Muzajye mwibuka gutera like, mwandika na comment kugira ngo tuzajye tubasha kubana mu bindi biganiro bigiye kuzajya binyura kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel.